Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ministre w'ububanyi n'amahanga Dr. Richard Sezibera yagarutse ku mutekano mu karere u Rwanda ruhereyemo aho by'umwihariko yasobanuye ko abanyarwanda bakorera bagenda cyangwa ba mu gihugu cya Uganda bakomeza gutotezwa no gukorerwa iyicarubozo. Ni ikibazo avuga ko kimaze imyaka ibiri ariko u Rwanda rwifuza ko cyakemuka. Ni ikibazo kimaze igihe kirekire tutarabonera igisubizo kandi twifuza ko cyabonerwa igisubizo. Akaba ariyo mpamvu tuvuga tuti igihe tutarabona igisubizo kuri iki kibazo gihari turasaba abanyarwanda kuba birinze kujya muri Uganda kugira ngo tuzabanze tumenye neza icyo kibazo aho kiri. Ubu tumaze kugira abanyarwanda babaye deported barenze 986. Murumva rero ko icyo kibazo cyo kirahari. Mubona na Uganda nawo uzagenda neza. Harimo ibibazo ubu ngubu ariko njyewe tuzi neza kuzagenda neza. Turabaturanye y'abantu baturanye habamo ibibazo kandi turiho turabiganira ndizera ko bizagenda neza. Ministre w'ububanyi n'amahanga avuga ko imitwe y'iterabwoba harimo FDLR na RNC biri ku butaka bwa Uganda ariyo yihishe inyuma yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda w'abanyarwanda bahagenda n'uw'akarere muri rusange kuko bakorana bya hafi n'ubuyobozi bwa Uganda. Cyakora nanone ngo hari bamwe mu bayobozi b'umutwe wa FDLR baherutse gufatwa bakoherezwa mu Rwanda ngo ni intambwe ikomeye yatewe. Bamwe baje bava mu bice bitandukanye bya Congo bari Mutobo n'ahandi. Hari n'abandi babiri nibo baherutse kuza, umwe wari ushinzwe intelligence undi bakora ibindi. Abo nabo bari mu Rwanda barafashwe, bazanywe mu Rwanda, bameze neza, baratanga amakuru menshi. Icy'ingenzi ni uko batashye bari iwabo ubwo ibindi leta izajya bibagezaho igihe bibaye ngombwa. Ariko bari mu Rwanda bafashwe neza kandi baratanga amakuru meza. Ministre w'ububanyi n'amahanga asobanura ko hakorwa byinshi bigamije kugarura umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi kuko yaba bakuru b'ibihugu byombi n'intumwa zabo bahuye kenshi ngo bacoce ibibazo. Gataho ariko u Rwanda ngo nta ukwiriye kuruhitiramo uko abaturage barwo babaho nuko bayoborwa uretse bo ubwabo. Nta gihugu na kimwe ku isi kigena uko umunyarwanda abaho, uko yambara, uko yiga, uko yivuza, uko arya, uko atunga umuryango we. Ibyo bigenwa n'abanyarwanda n'u Rwanda. Nta gihugu na kimwe ku isi kigena uko u Rwanda ruyobora, abaruyobora, uburyo ruyoborwa n'uburyo rufata abayobozi barwo rubabaza ibyo bakora. Ibyo ntabwo bibazwa n'abandi, ibyo ni iby'abanyarwanda. Nicyo nagira ngo nsobanure kuri icyo umuntu wakibajije. Hari igihe mu mateka yacu ibyo mvuze byagenwaga n'abandi. Ministre w'ububanyi n'amahanga ashishikariza abanyarwanda gushyira imbaraga mu gutunganya no gukoresha ibitunganyirizwa mu gihugu cyabo kugira ngo binakomeze kubafasha mu mibereho yabo rusange no kuzamura ingano y'ibyoherezwa mu mahanga. Jean-Claude Mutuyezu, i Kigali.